Ari kuvuga ngo umukobwa namubabarire. Uyu ni umugabo wanjye, ariko tumaranye imyaka 2. Afashwe ari kuvuga ngo umukobwa ngo namubabarire, ngo yaramuhemukiye, ngo igipangu cye ngo yagisizemo undi mugore. Tuje hano bandangiye uyu kari umuganga rwose namfasha nabarira umugabo rwose. Musabye imbabazi rwose muganga. Kubabona neza kubona ntazi ibintu kubona nabara dore yameze n'ihembe mu rutugu, yameze n'ihembe mu rutugu, oya yameze ihembe mu rutugu rwose muganga nabara. Ni ihembe, ni ihembe, ari kuva n'amaraso. Aiwe muraho yego. Muganga mudutabare, muganga mudutabare. Hano baturangiye umuganga nk'ubutabazi, umugabo n'umugore bamatanye kandi umukobwa n'uwanjye. Umugabo wataye abana 5 we akajya mu ndaya. Yewe mwababyeyi mwe murumiwe. Muganga dufashe, dore n'uyu mwana n'uwo none ari kurira, dufashe muvure vuba. Nka rero yewe ataye bombo. Murishe ubwambure bwanyu. Mwambare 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 muzongera mwambare muri hatwitse. Mwambara gutya y'intuza. Ewana sasa rero izuba ryo ryambanye igikenya, izuba ryambanye danje, gace nkagezeho ariko ndabona ikintu bita kuyoba, ndabona aricyo kintu cya mbere nihuriye nacyo. Ntago ahantu cameraman, ntago ahantu ndakomeza kuyirukanka pe, ntago ibintu biraza kuvamo. Reka ndebe ko nyuma rero ndabona ibi bintu ntari buze kubivamo, sinzira umuntu. Cameraman ndabona uyu muntu bisa nkaho nawe ashobora kuba ari umutekamutwe, kuko na phone ye ndabona idaci noneho iciyemo. Ntago umuntu yakomeza kwirukanka gutya. Allo? Oui. Zista biteze? Byiza, ndabumva abanyamakuru. Ahantu uri kumbwira nahayobewe, noneho ngiye kukubwira aho mpagaze abari wansanga kabisa. Oh, murambabarira nakerereho gato ariko ndi kuza mbagezeho. Ni imbere y'inzu, ahantu hari inzu nini ya cadastre nyine isize sima gusa, isubu nakubwira gute, ifite agapangu k'amatafari. Nabagezeho nababonye. Sawa sawa. Ameze neza. Niko uranyirukanyije koko. None se mwana ibintu byo kugenda genda uba warabimenyereye? Hagarara tubanze tubwire. Nibazaga ibintu byo kugenda genda uba bimenyereye. Bo ibintu byo kugenda genda urebye ntago nsa nkubimenyereye. Ariko kubera nyine ibibazo tugenda duhura nabyo mu buzima bijya bituma tugenda. Ubundi ibintu byo kohereza amafaranga mukayohereza abasore muri hanze se mukayabohereza mu Rwanda ko ngo bari kuyabarya muri benshi, menya atari wewe wenyine. Bo uri kubona hari uburyo wenda uba warabanyemo n'umuntu, mu by'ukuri ntago tuba tuzi ngo imitima y'abantu imeze ite, uretse ko nyine hari igihe bigera abantu bakaduhemukira. Igihe kigera abantu bakaduhemukira twebwe mu buryo tutatekerezaga, mu buzima bibaho. Muganga wamubwiye se ko twazana ibintu bikagaragarira amaso y'abantu? Muganga kuva ejo twaravuganye, arabizi neza ko uyu munsi ari gahunda, nari namubwiye ko hari abashyitsi turi buzane, kandi abo bashyitsi harimo n'abanyamakuru. Yakwemereye ko byagaragara? Yanyemereye yuko bigomba kugaragara. Kuko ni umuganga ushoboye pe, arashoboye. Umuntu wamundangiye arabizi neza ko ashoboye. Iyi nzu yawe ikagaruka? Iyo inzu yanjye igomba kugaruka. Igomba kugaruka kuko nayitanzeho amafaranga menshi. Nayitanzeho amafaranga menshi cyane. Waraguze, warubakishije? Njyewe naguze inzu yuzuye. Naguze inzu bubatse yari imaze kuzura, gusa haburagaho akantu gatoya kari finissage, ariko nako nagerageje uburyo ngomba kugatunganya. Umusore ayirongorera mu ndi? Arangije nyine azana undi. Yego. Mwari mwemeranyije kubana? Twari twemeranyije ko tuzabana. Twari twateguye ko tugomba kuzabana mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ugiye kuza. Yego. Tugereyo turebe ndebe. Ka tugereyo. Kuko ubu banadutegereje kubera ko nakererewe, badutegereje batubuze. Tugereyo. Kubona ni ahangaha twahageze. Babwire ko twaje, niba batwemera nta kibazo. Natwe twakinjira ntacyo bitwaye. Kamera reka mbanze ndebe bano bantu nabonye bajya biruka ku bantu basanga tumeneye kamera. Muga mwiriwe mwatwakiriye se? Ni karibu. Ndabona atabona neza yiranjure. Ibi ni ibiki biri hasi mwakabyaramo? Kamera bagera hirya gato. Ni imiti? Oya, nta kibazo kabisa. Ni umuganga n'uyu se? Uri kubona kugira amenyane n'uyu muganga nabanje guserera mpura n'ibibazo bikomeye. Uzi ko ikibazo cyanzanye hari ikibazo cy'inzu. Ubundi ukuntu byagenze, intangiriro y'ikibazo cyanjye nabaga nari mu nkambi yo ku Kibuye, nuko nyuma nza kujya muri Amerika. Noneho ariko mbere yuko njya muri Amerika nari mfite umuhungu twakundanaga, twari inshuti duteganya no kuzabana. Nuko bo ngenda dufitanye gahunda, ngeze muri Amerika Imana iramfasha imu buzima, imu bushobozi, nza kubona amafaranga. Mbonye amafaranga nateze indege ngaruka mu Rwanda, ndaza ngura inzu. Inzu mu Rwanda? Ngura inzu mu Rwanda. Noneho uko twari dufitanye gahunda n'uwo musore, inzu ndayimusigira nyimusigamo, ariko ngenda dufitanye gahunda y'uko tuzabana. Twari twapanze ko tuzabana mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ugiye kuza. Ngeze hanze nza kumva amakuru y'uko yashatse undi mugore. Umusore? Ko yazanye undi mugore. Nuko nyimara kumva amakuru nza guperereza koko nsanga amakuru niyo nyayo. Maze kumenya amakuru naje gufata indege, natekereje nshaka ikintu nakora kiranshobera. Baza kundangira umuganga, bandangira umuganga bita Sarongo. Umuganga baramundangira, naje ndamureba, bambwira ko ashobora kungaruriza ibyanjye, anca amadolari 1000. Amadolari 1000 narayatanze, ariko mu by'ukuri sinigeze, nta kintu byigeze bimarira. Naje gusanga bambeshya, nsanga arambeshya, biba ngombwa ko mfata indege nsubira muri Amerika. Ariko ngezeyo nza kumva amakuru ko hari umuganga wa nyawe. Muganga wamaze kumumbwira nibwo nafashe indege ndagaruka. Ubu turi hano uyu munsi, ndumva hashize nk'iminsi 3 ndi hano mu Rwanda. Ndaza ubwo rero ikintu yambwiye ko agiye kumfasha, umuntu uriya musore ushaka kundya inzu yanjye akangarurira inzu, bakampereza n'ibyangombwa by'inzu yanjye. Bifite n'ibyangombwa? Ibyangombwa nayo mbifite, ni we ubifite. Ubwo niba ari we byanditseho urabigenza ute? Oya, ibyangombwa ni njyewe byanditseho. Ariko ni we ubifite, icyo nshaka nuko angaruriza ibyangombwa by'inzu yanjye. Gatoya kameramani, reka. Yego. Mukomere cyane. Turaho, turashima. Ko murabiturije? Oh, niyo gahunda, ni ugutuza kugira ngo ibyo ngora bibe biri sérieux. Kwituriza. Mhm. Uyu mugore si ikibazo cye, kuko yarabuze iminsi akikubwira? Ikibazo cy'uyu mugore, uko abisobanuye niko bimeze. Yaje ndakira, ambwira ko inzu yiwe bayimunyaze, gikora muca 500 cy'idolari, yaba yambaye 1000, hasigaramo 500. Ariko ibibazo byiwe narabikemuye. Rero hejuru bakubona. Yego, tubwire. Narabikemuye. Uwo musore wamunyaze iyo nzu, nagerageje kumutera ihembe. Ngo yarongoreyemo undi mugore? Kugira ngo ibyangombwa bye biboneke, namuteje ibiza. Uwo musore? Rero ni ukuvuga ngo ikiriho ni ukumbigura asigaye, ibyangombwa by'inzu bikaza kuboneka. Ubu arabizana? Barabizana. Barabizana bitarenze iminota 15. 15. Turabibona se cyangwa bimubikorwa? Murabibona rwose. Byabikorwa mu ibanga? Murabibona. Ngo wamuteje ihembe? Namuteje ihembe, ko niko kazi kanjye. Iyo umuntu ahemukiye undi, ni ngombwa ko muteza ibiza byanga byakunda. Ese mugabo, ntuze kuduteza ibiza ariko. Oya, hari icyo mwambimukiyeho se? Ese ubwo si uburozi? Okay, ntabwo ari uburozi, ariko mu mbaraga zanjye ngoresha, urabona iri hembe baryita mudahushwa. Ni ukuvuga ngo za Amerika, za Sudani, za Kenya hose, za Ugande, za Malawi, aho hose, unyoherereje ifoto yawe kuri WhatsApp, ukanyereza message y'ikibazo ufise, ndabikemura. Ubwo uri umupfumu rero? Eh. Ariko abapfumu n'abarozi ngo bataniye? Njye mbona Bo, umupfumu ni umuvuzi. Hari abantu bari gukora. Ni karibu, ni karibu. No. Ko ari kuva amaraso? Sinzi ibintu byabaye mubayeho. Afashwe ari kuvuga ngo umukobwa namubabarire. Uyu ni umugabo wanjye, ariko tumaranye imyaka 2. Afashwe ari kuvuga ngo umukobwa ngo namubabarire, ngo yaramuhemukiye, ngo igipangu cye ngo yagisizemo undi mugore. Muje hano? Tuje hano bandangiye uyu kari umuganga rwose namfasha, nabarira umugabo rwose. Musabye imbabazi rwose muganga. Kubabona neza? Ntabara rwose. Kubona ntazi ibintu, kubona bari. Nabara, dore yameze n'ihembe mu rutugu, yameze n'ihembe mu rutugu. Oya, yameze ihembe mu rutugu rwose muganga, nabara. Ni ihembe? Ii, ni ihembe. Bankiraho babone bukabya. Ni ihembe, ari kuva n'amaraso. Muganga, nabara. Amafaranga si ikibazo muganga. Amafaranga ntabwo ari ikibazo, nyiriza umugabo. None se iki cyaje ryari? Iki kijeho mu kanya gato rwose, yabanjije gufatwa atabaza hadashije. N'amasaha abiri mbona ameze ihembe mu rutugu rwose. Ngo yarigize ute? Ngo ni umukobwa ngo agishyiramo umugore. Uwo mukobwa rero ntago muzi rwose. Oya pe, afashwa ariko avuga ntago nari mbizi. Ibyangombwa rwose, ibyangombwa birahari. Ni ukuvuga ngo uyu yaje guhemuka atatira igihango cyo bagiranye gahunda yo kubana, ngo biriya ni ihembe nari namuteje. Wa mugabo n'uyu? Oya oya. Ibyangombwa biri he? Ibyangombwa rwose ngibi ndabifite. Zana turebe. Ibyangombwa ndabifite rwose. Uri kubona ngewe narinze mva muri Amerika kubera ikibazo cy'inzu yanjye. N'uyu se? N'uyu nguyu, dore n'uyu musore. Uyu niwe mwakundanaga? Umusore niwe twakundanye, ngura inzu dufitanye gahunda yo kubana, nyimusigamo. Arangije ashyiramo undi mugore. Rero ngewe nta kindi narindi gushaka ni ibyangombwa by'inzu yanjye. Muganga aramfashije ibyangombwa by'inzu yanjye ndabibonye. Uko mbonye bamutekera mu bitugu. Nanjye ntago nzi iby'icyo kintu. Muganga niwe ubuzi ibanga ry'akazi ke. Njye ntago namenya ngo ibyo ni ibiki. Nari naje ku muganga gusa ndamushimira ko amfashije nkaba ngarurijwe ibyangombwa by'inzu yanjye kuko nari impangayitse cyane. Ibintu mbirangiza igenda mbona nifite. Uraho. Aiwe. Uraho. Ego. Wambabarira ukangirira impuhwe ko kuba agakiza umugabo wanjye kuruza ameze nabi, ko ibyangombwa mbitanze koko wangirira impuhwe, ko nanjye ntari nzi ko bino byose byabaye. Wambabarira koko. Murabigenza gute? Inzu rwose aza tujye no kwa noteri rwose njye kumusinyira uko ibyo mbimuhaye ariko amukiza. Ayo makuru yari yarayagwishe umugabo. Ubu nibwo mbyumvishe pe, ntabyo nari nzi kandi umbabarire. Ikigiye gukurikiraho ni uko ko banyishura ngamuha umuti akagenda yemye. Nabo birasaba babanze bakwishyura. Ngomba kunyishura kaza kumuha umuti agende yemye rwose, nta n'ikindi kibazo gihari. Hariya haje ihembe ko mbonye se hari igikomere. Kiriya gikomere iminsi 2 harabasubiranye uko hakabaye. Ni ibikora gusa cyangwa hari ibindi mukora? Ni byinshi ngora cyane, byinshi. Ni ubuhanga bukomeye cyane. Urabafasha se bantu? Nabi sinzi niba wamfasha. Ariko Ubutabazi none turashaka umuhungu n'umukobwa bafatanye. Muganga mudutabare. Ibintu ni ibikira ko mbona. Muganga mudutabare. Muganga mudutabare. Hano baturangiye umuganga nguha ubutabazi, umugabo n'umugore bamatanye kandi umukobwa n'uwanjye. Ni umukobwa wanjye. Bamatanye yasambanye. Bamatanye. Bamufashe pe. Baraje nari mutegereje ngo ngemurire none nsanze yasambanye. Tubanze tugiye kureba abantu. Muganga mudutabare. Dore ngaba mudufashe. Dore n'umwana we uyu mugore yaraje kubimbwira. Nari nje muherekeje ahubwo ndibwira ngo bamufashe vuba, niba uyu mwana ari kurira, yakomeje kurira kuva kare rwose. Mudufashe, mudufashe muganga, mudufashe, baraje. Nuwo bataye ubukwe hanze. Yego, niwe bari gukomera. Kamerama urabigira ute, urabishyira gute? Muduhereze ubufasha, mutubabarire. Mwese mugabo aba bo Muganga, muduhereze ubufasha, umugabo n'umugore bamatanye. Reka nzoze uyu nguyu. Agiye kuvamo umwuka. Muganga, mutubabarire rero, mutubabarire. Ndabashimira kandi. Wabanje ugatabara se, ubwo si byo bikomeye ukabyara? Wabanje ugatabara. Reka manze nzezeruye. Muganga, muduhereze ubufasha. Ndaje. Muduhereze ubufasha, muganga. Sawa sawa. None ibintu ndi kubona hano, noneho ndabona ari comedy. Indaya y'umugabo, indaya y'umugabo, indaya y'umugabo, yo yikuremo ho. Kamerama ngiraho neza sha. Yikuremo ho, yikuremo ho, indaya y'umugabo. Wabyumvise? Wabyumvise ryari? Yewe, uyu mugabo yagiye gushwana mu kanya, yataye umugore. Hashize nk'iminota- Ageze bamushyiriramo imiti birafatana. Reka ndebe ko- Hashize nk'isaha bari gutabaza. Yeee, dore umugabo wataye abana batanu we, akajya mu ndaya. Yewe mwa babyeyi mwe, murumiwe. Muganga, duhereze ubufasha. Muganga, tubabarire. Muganga, uyu mukobwa ni uwanjye. Muganga, uyu mukobwa ni uwanjye. Muganga. Muganga, dufashe, dore n'uyu mwana nuwe none ari kurira, dufashe, muvure vuba. Ibi bintu ndabona ari urundi rwego, giye nabuze uburyo mbitaramo. Kamerama, uziko rugihambiranye, ibintu ni danger. Kamerama, ngwino hano nkwereke. Ko badafatana uko. Ay, nka rero. Mwiriwe. Yego. Nyiriwe. Byagenze bite? Ntabwo nzi ko uyu mugabo afite undi mugore. Yaje aranireta turajyana nyine, ubwo nyine twasanze tumeze gutya. Wowe ufite umugabo? Mfite umugabo. Nanjye naciye umugabo inyuma. Umugabo ko atagukoze? Mugabo yewe. Ndavuga. Birafata igihe kingana iki se? Nuko Yewe! Ataye bombo. Muhishe ubwambure bwanyu. Mwambare, mwambare. Mwambare, mwambare. Muzongera. Mwambare muri hatwitse. Ambara gutya y'intuza. Akira umupira, fata wandaya we, wandaya we. Imbaraga muri kwikubita mwe. Sha, ibibera ahantu ye rwose ntimundenganye, nabuze uko mbyita. Hanyuma rero nk'uko mubyibonera n'amaso yanyu, ndabona ya nkuru n'ibizi nkuru tuzajya tuzita impamo n'ibi bivugwa burya ngo ntandi urivugira ubusa imusozi. Ngira ngo ibyo nsanze muri aka gace byo noneho nagahomeramunwa, ngira ngo nguko uko mubibonye. Cyakoze izi mbaraga agiye nafataga nk'iz'abarozi, njye sinzi uko ndaza kubyita, niba ari abapfumu, niba ari abarozi, niba ari abaganga gakondo, kuko nk'uko bivugwa ntabwo nzi ikinyarwanda kiboneye umuntu yabishyiramo. Icyakoze burya menya imbaraga za gakondo kuko ari uko zikomeye. Ubwo ngira ngo namwe murabibonye ubu busambanyi. Cyakoze niba hari abantu bameze nk'ubumenya buzajya bugenda bugabanuka gato ngaho. Blessings, dukomeze tugende tubana nyine, amabara agaragara tugenda tuyashyira hanze, turebe uko gahunda zikomeza kugenda zimera. Dusubire ubutaha. Ibyo mboneye aha ni akumiro, ni agahomamunwa. Ibitekerezo byanyu hasi muri comment.